rero nkuko nababwiriye iyi ni ncamake y'ibyamaze gutungana. Iyi ni fresh style, murayibona ukuntu ibisa neza, isa neza. Ibi ni ibirayi byahiye, ya supu yanjye nayo namaze kuyitunganya, murayibona ko yamaze kumera neza. Ibirayi bimaze kumera neza, ubu tugiye kujya ku meza. Ubu rero nshatse nabwira ngo isomo ry'ubutaha ntimuzacikwe kugira ngo mubone resulta y'amafunguro kugira ngo agere kuri uru rwego. Nzabanyuriramo ubutaha amafunguro kugira ngo agere kwa runo rwego. Reka mbabwire ngo amasomo arakomeje. Kuko nahoze mbibabwira rero, ibi ni ibirayi, iyi ni ya supu, iyi ni ya ryohesha birayi. Reka nze gikate nyibereke iyo indyohesha birayi yahiye ku buryo bwiza. Reka nze gikate nyibereke kugira ngo mwese mubirebere hano. Ubu ngiye kuyikata murebe mu by'ukuri indyohesha birayi yahiye neza neza, kuko ngaho ni muyirebe. Usanga nyene ari yahiye, haba ari hano haba ari impande zombi. Nababwiye ko rero ubutaha ngomba kubereka nyene ibi byose. Reka rero kameramani amfate gutya, sigaye murebe ukuntu ibintu biba bimeze neza. Ibintu biba bimeze neza rwose. Iri ngiri rero iyi ngiyi niyo mbavu nayo y'indyohesha birayi, kuyitekana byose. Iri somo rero murabona ndiberetse rirangiye, ariko ngomba kuzaribereka imboga nk'iyi ngiyi kugira ngo igere kuyidogere uburyo kitegura. Iri somo niryo nzakurikizaho ubutaha. Nabaherezaga incamake yaryo kugira ngo murebe imboga itunganije neza, umufa, ibirayi byose. Ubu rero ngiye kujya ku meza. Hano kuri Gubwa Neza TV duhora twiteguye kurya ibiryo biteguye mu buryo bwujuje ubuziranenge. Mukomeze mukurikira amasomo mbahaye incamake. Ubutaha ni isomo ryose. Ndabakunda, ndabigisha, nimuze mwige kurya neza, mwirinde indwara zituruka ku mirire mibi. Ushobora kugira ibyo biryo wabitegura nabi bikakuviramo indwara z'imirire mibi. Aha rero kuri Gubwa Neza nzahora mbanyuriramo amasomo meza. Mwabibonye neza mwese, karibu naho utaha. Murakoze. Rero nkuko nababwiriye iyi ni ncamake y'ibyamaze gutungana. Iyi ni fresh style, murayibona ukuntu ibisa neza, isa neza. Ibi ni ibirayi byahiye, ya supu yanjye nayo namaze kuyitunganya, murayibona ko yamaze kumera neza. Ibirayi bimaze kumera neza, ubu tugiye kujya ku meza. Ubu rero nshatse nabwira ngo isomo ry'ubutaha ntimuzacikwe kugira ngo mubone resulta y'amafunguro kugira ngo agere kuri uru rwego. Nzabanyuriramo ubutaha amafunguro kugira ngo agere kwa runo rwego. Reka mbabwire ngo amasomo arakomeje.